Ese niwe mama? Ego, ni ngewe mama wawe, ni ngewe wakubyaye. Ese papa araza kundeba? Oya, papa wawe ari hano mu rugo, turi kumwe, sibyo? Eh. Ngampobera. Aragira isoni we, isoni zakwishe. Ngase reba hano nkubwire, dore kandi uri kugira isoni. Umuntu w'umugabo agira isoni? Umuntu w'umugabo ntabwo agira isoni, umugabo ntabwo agira isoni. Reba hano. Ariko se mwe ntabwo mwarekera gusakuriza abantu aho mwahereye? Nizere ko utari gukina nanjye. Wowe uraza kunsakuriza ubona ndi gukina n'umwana wanjye? Hanyuma se mwaje kwicara impande y'icyumba cyanjye muri mu biki? Erega igihe mwahereyemo muransakuriza, umuntu arimo aragerageza kwiruhukira mugakomeza mukamusakuriza. Wowe n'urwana rwawe mwari mwabuze ahandi mujya gukinira? Ongera utushe gato, wongere uvuge umwana wanjye nabi, urebe ibintu bikubaho. Ma, uriya ninde? Ni umugore uba hano, ntazi uko ameze. Umva, bwira uwo mwana wawe ko mfite izina, reka kumubwira ko ngiye ndi umugore. Ndi umugore se wowe warandongoye? Kandi wa mugore uri kunshotora, ntusanze nimere neza n'umwana wanjye turi kwikinira, ariko umva amagambo yose uri kuza kuvugira imbere y'umwana wanjye. Kevin, genda mu cyumba, ndaje gato. Wirakare, mama araza kuguha ibiryo. Umva nkubwire, kandi ikindi, uwo mwana wawe umubwire ajye kuryama mu cyumba cy'abashyitsi, ntasubire mu cyumba cy'umugabo wanjye. Ok, nabyumvishe mabuja. Kevin, ngaho agenda. Buna kidogo ujya mu cyumba cy'abashyitsi, wibeshye unkoreho, njye nkozeho twaserera, ndabibwira umugabo wawe. Ongera gato uvuge nabi umwana wanjye, mite nkwereka uko zambarwa. Ariko se ubundi muzajya mumbangamira buri munsi, muze mwicare impande y'idirishya ryanjye, umwana wawe aze mu cyumba cy'umugabo wanjye? Ibyo bintu murabona njye nzabyihanganira kugeza ryari? No kuba naraguhaye agahenge ukaba ukirara muri kiriya cyumba urarana n'uriya mugabo, ujye ubishimira Imana. Waba uzi yuko uriya mugabo ari papa w'umwana wanjye? Ese ntabwo ntega amatwi ngo nyumve? Uzajya utuma abantu bose bo muri runo rugo bansuzugura, nawe ninkenera kukuvugisha nawe Nawe ukomeze ubwawe ube urisuzuguza, niwe wisuzuguza. Runo rugo nta mwanya na muto uhafite. Nanjye ubwanjye ku giti cyanjye nta mwanya nzigera nguha. Nzakomeza mbikubwire paka ubwawe uzisohora ukijyana. Urimo uranyumva? Rero kuza wicara ngo ntabwo ngo wamvugisha, ngo ntabwo naguha umwanya, ngo ntabwo, ubwawe ku giti cyawe nubona ko udafite umwanya hano uzijyana. Ok, ndabibona ko utanyitayeho, udateze no kunyitaho. Ariko se hari ikintu ngenda kwibaza: n'uyu mwana wawe nawe ntuteze kumwitaho? Uvuze ngo umwana wande? Wowe se urabyara? Wese utanga urubyaro, uri Imana? Ahubwo umva nkubwire, chéri. Ndakora winyifatishwa se. Tangira witoze kuba umupapa, kuko aka kanya ndatwite, waneye inda, ndatwite. Ko noneho aka ni akaga. Ngiye kugira ngo mbyarane nawe, nabyarana na Satani. Noneho n'ikintu utari uzi aka kanya, Wasanga ndagira ngo ugende warabyaranye na usinyiza. mushiki we. Umva, genda hariya mu cyumba, genda hariya mu cyumba. Impapuro za divorce nazishyize hariya mu cyumba, genda uzisinye. Kandi nta nubwo ndi kukwinginga. Umva, noneho ndagira ngo nkubwire ngo urumva. Gushana n'ubushizi bw'isoni waba utangiye kabisa. Aka kanya ndatwite umwana wawe. Rimwe, ndi umugore wawe w'isezerano. Kabiri, nwita umwana wawe. Harya ngo nzaniraho bari abagore? Noneho hazibeshye hagire nakongera gukandagiza ubunono bwako muri iyi nzu. Reka nkubwize ukuri, kandi unanyumva ukuri, ugutura amatwi yawe unyumve. Niba ushaka ko tubana muri iyi nzu amahoro, genda ukuremo uwo mwana, kuko ubu tuvugana ngende uwo mupapa afite umwana mukuru. Uyu se ni igipupe nwite? Ahubwo se reka nkwibarize. Wavuye muri iyi nzu ujya kunca inyuma. Ndatekereza uzi ukuri, ukuri kose urakuzi. Wikunyura hejuru, ntacyo utazi. Wabyaranye nande? Nkubwire kandi unanyumve, guhera uno munsi ubigendane nk'uko ugendana amaraso nyine muri wowe. Hano harimo umugore kandi wemewe utari nkawe. Uwo se ninde? Ni Jackie? Hehe, iriya byinshi ejo bundi. Ariko urarwaye hasi ko urumva ibintu byose wabigize nk'aho ari burage. Wowe ni Nina kandi ugomba kubana nawe neza hano. Nina waje ari umukozi, ushaka ko aba umugore wawe? Reka noneho nkubwire, ntazigera aba umugore wawe njye ndi muri runo rugo. Ikindi kandi, uramutse umenya ikimugenza muri runo rugo, ntiwazongera kwivugisha ngo ushaka ko aba umugore wawe. Ubundi uba wumva uzamukorera iki? Urashaka kumenya icyo nzakorera Jack? Ndashaka gufata intoryi ziwe uko ari ebyiri ziri hagati y'amaguru ye, nkazijombamo umushito, ubundi nkazitereka hasi, nkajya nkandagiraho gutya. Jesus! Uri kumva? Ubundi nkafata icyuma nkagicisha hano, kigahinguranya mu bwonko. Nawe ubwawe niwifata muri iyi deal tugiranye ukangambanira, nzakurangiza. Kandi ikindi ngomba kukubwira, Janine uri tangaha ubu ngubu ngenda kwitwa Nina, ubyibagirwe nk'uko wibagiwe amashereka ya mama wawe. Urashekeje rwose. Urashaka kumbwira ko yaje anaje kwihorera? Ayo makuru arashaje, nayamenye kera. Ushobora no kumbwira ko ari mama Brian. Ngo iki? Ibyo byararangiye, iyo ni inkuru ishaje. Noneho n'ikirenzeho, ndeba mu maso, ndeba mu maso. Ni n'umwana yabyaye n'uwanjye, ni amaraso yanjye. Urimo urabyumva? Urimo urarota cyangwa? Ahubwo kanguka, kanguka, uracyari mu nzozi. Uzi impamvu atabikubwiye? Ni uko yabonye kuri akagore kakagoryi kaje kwihoma iwanjye. Urumva ubwo reba yewe, umugore nguzi ngo ni inshuti, ngo ni uriya, ni my wife, mama w'umwana wanjye. Hanyuma si uyu mwana ntwite? Hanyuma si umwana ntwite? Oya. Ari hehe? Uretse Se? gato. Ari he? Kumbe iriya ngirwamugore ngo ni Nina yambwiye gukuramo umwana wanjye, ibizi ko mwabyaranye. Utanukira umugore hano ugahita uhasiga ubuzima. Urimo urabyumva? Kandi nujya umugeraho ujya uvuga amagambo makeya, make. Nanjye Make. ku maraso yanjye rero. Ayahe maraso? Ahangaha Aya. tugiye guhangana. Ayahe maraso? Ahubwo nkubwire n'ikintu utari uzi: nujya umubona ageze hariya ku muryango, jya wunama hariya umere nk'itorosho. Urimo urabyumva? Agutambuke kuko nta kindi usigaranye muri wowe. Ubu mbaye itorosho? Ahubwo si itorosho ya yindi yashaje, imwe yashaje, apana ishyashya. Nanjye noneho ikintu nshaka kukwibutsa, ndi umugore hano, twarasezeranye. Nina nimwasezeranye. Nimba bimeze uko nguko, itegure kuba papa w'abana aba babiri. Urashekeje rwose. Fashije waba ugiye hakiri kare ukava muri runo rugo ko nta n'umwanya wafite. Ahubwo umva mwibutse, hariya mu cyumba harimo divorce, genda uyisinye wigendere. Niba ari n'imitungo ushaka, uretse gato, niba ari n'imitungo ushaka, ugende rwose utware ujyane. Iki n'ikimenyimenyi n'ababyeyi bawe nabahamagaye, si bo batumye mushaka, si bo banyimatirije. Rwose ndakubwiye ngo imitungo yose wifuza, niba ariyo yakuzanye, niba ari si inyungu ukeneye mu buzima bwanjye. Ubu ufite umugore n'inkunda none man n'ikimenyimenyi yambyariye umwana w'umuhungu mwiza, namubonye amarira aramanuka. Ariko Nina, urampemukiye. Ubu koko wapanze umupangu ujye. Mana yanjye we! Waje muri runo rugo nk'umukozi, ndakwakira, nigira nk'aho nakuzi, kumva ushaka kuntwarira umugabo. Ashaka gutwara iki? Njye ntabwo ndi umugabo wawe. Ibyo ariko se nujya ujya kubyongeraho, ngewe jya ufata nkaho nahari kuri wowe, niba koko ibyo uvuga ari ukuri. Ariko ubundi sinyana nakwizera, wowe ugira ubunyoma bwinshi. Ariko nubwo naba nakwizeye rwose, kugira ngo ubone amahoro, genda ukuremo uwo mwana, kuko njye sinanamukeneye rwose, narakubeshya. Ngo ngewe nkuremo umwana wanjye? Nimba ari ibyo utekereza, ntibizigera biba. Ahubwo se ko nshimye ko uvuze ko umwana ari uwawe na Nina? Hanyuma nari nzi ko ari uwa Jimmy. Jimmy se arabyara ko ari nkawe? Reka nanakubwire n'ikintu utazi: niyo byasaba ko Jimmy apfa, namwica, ariko ntajyane umwana wanjye, niba utari unabizi. Rusoferi gusa. Ukuntu kigize uri mu mwanya wa Jimmy rero. Hey, niba ushaka kujyana nawe umva, nabajyana mwese mukajya hano hasi, ariko my son. Ongeraho ngo na daughter wawe nwita aka kanya. Ngeraho na daughter wanjye nitwe kandi ayo maraso niyo uri kuratisha, n'ibyo biryo uba wapakiyemo nirwo nkugaburira ahangaha. Mada, nizere ko udatunguwe kumbona ariko. Ntungurwa n'iki se? Urabona kukubona hari igitangaza kirimo ku buryo natungurwa? Nyuma y'ibintu byose nemeye gukora ku bwawe, finally umenye ko umwana wawe akiriho, ntubimbwiye, none urashaka no kuntwarira umugabo. Ese nibyo byatumye ubyimba? Ariko uriya ni umwana wanjye, ngomba kubibwira uwo nshatse, uwo nashaka nkamwihorera. Ikindi kandi, nta mugabo wawe nigeze ntwara. Noneho umva nkubwire ukuntu ibintu bimeze. Si uri mu byishimo se? Wabonye umwana wawe, ibyo twapangaga byose urumva ko byarangiye. Ikintu nshaka ni uko mvira mu rugo ukagenda. Hoya, ntabwo ari gutyo bimeze, kuko urihuse cyane. Ndakwibutsa ko uriya mwana afite ari we twamubyaranye. Uyobewe ko ntwite? Uyobewe yuko ari njye mugore w'isezerano? Ubu ndi kwibaza ikintu kiri gutuma ugitsimbaraye kuguma mu rugo rwanjye. Ariko waribagiwe, nkwibutsa: icya mbere, ni njye watumye umenyana na Jack. Icya kabiri, ntabwo nigeze nkutuma ngo uze ubyare. Nkubwire icya gatatu wibagiwe: wibagiye kugira Jack ikiremba. Ariko se ubundi ko numvaga ngo Jimmy waramukundaga, ubundi wahindutse gute? Wowe ugena abo nkunda n'abo nanga? Ikindi kandi kirenzeho, ugomba kuva muri uru rugo, ugasohoka ukagenda, kuko ninjye warukuzanyemo. Oya, ku mugabo wanjye ho haraza guca uwambaye, hapfa umuntu. Ikindi kandi, wibuke yuko Jack twarasezeranye. Ikindi, Jack naramukunze, ndanamutwitiye. Ako se urumva ushaka guhangana nanjye? Ndagira ngo nkwibutse ko Jack atigeze agukunda. Buri munsi yirirwa akubwira amagambo mabi agukomeretsa, ariko wowe wirirwa wihoma bihomoka. Ese ubwo urumva bizageza ryari? Nina, ndakeka uranzi neza, sinjya nkangwa n'ibibonetse byose. Noneho reka njye nawe duhangane. Ibyo ariko nakubwiye ko utazongera kubinkangisha, kuko nanjye ndamutwitiye, kandi uwo mwitiye ni umugabo. Uwo wita umugabo wawe ni umugabo wanjye kandi w'isezerano faya. Kandi uri kugumya kumpatiriza kumukwaka, kandi urabizi cyane rwose. Kabi kabi. Njye ntabwo nahangana nawe. Nabishatse ni uguhita amutwara ku buryo utazongera no kumubona n'umunsi Shumi n'umwe. yanjye, na Jimmy yari umugabo. Jack se waba uje kwifatira wenyine? Ntuzanire rwa mu rugo rwanjye. Se madaka, uri kundeba gutyo, nagukoze iki? Ko Mana yanjye, aka ni akumiro. Ese reka nkubaze Jackie, nta wawe ugira ku buryo wamara iminsi 4 uri hano? Sinumva kuvuga ngo ufite umugabo. Ese mada, iby'umugabo wanjye bikurebaho iki? Nabwiye yuko nzava muri runo rugo ari uko agasuzuguro kanyu kashize. Murabizi agasuzuguro mugira. Ok, ibyo nta nubwo binandeba. Gusa icyo nashaka kukubwira, nagira ngo nkubwire ko uru rugo rumaze kugiramo abagore benshi. Umfashije wataha. Ariko ubundi reka nkubaze, we na ka kagore kagira umushiha, uriya mugabo barongora muri babiri? Ibyo turongora ntawe bihuriye n'ibyo nari ndi kukubaza. Gusa ibyo nakubwiraga ni ibyo ngibyo. Ese reka nkubwire, uretse kugenda gatoya, Ubundi washatse undi mugabo ko ibyakugenzaga byarangiye? Sinumva kuvuga ngo ushaka kwihorera. Ariko se reka nkubaze, ko wavuze ngo ufite umugabo, ubu igihe umaze hano uwo mugabo abaye hate? Ariko se reka nkubaze mada, iby'umugabo wanjye birakurebaho iki? Kuko ukunda kwidumbukiza mu bitakureba. Ntiwandatiraga yuko ufite umugabo? Jimmy we ntabwo twajyanye, ubireba akaguta ubireba. Ok, Jimmy ndamukurekeye, uranyumva neza? Nta nubwo uzongera kubona umuvugisha. Ariko si ubundi reka nkubaze ikibazo kimwe. Ubundi ko tumaze igihe tuziranye, igihe kinini, kandi nawe urabizi, ubundi umuntu witwa Jimmy muziranye gute? Igisubizo rero nagusubiza, Jimmy ni papa w'umwana wanjye. Nako nari nibeshye, ni papa w'umwana wanjye ariko mu buryo bwa fake. Ariko drama ziba muri ino nzu nta handi hantu nigeze nzibona kuri ino si. Mu mwanya muto ngo Jimmy, mu wundi mwanya ngo Jack, mu wundi mwanya ngo Kenny, mu wundi mwanya ngo Manzi, ubundi biba bimeze bite? Rero naje kubitekerezaho bitewe n'igihe cyose maze nshaka kwihorera, naje gusanga Jimmy atari papa w'umwana wanjye. Papa w'umwana wanjye ari muri iyi nzu, ni nayo mpamvu nshaka kuyivamo. Ehe, wow, Imana ishimwe kuba Jimmy atabirimo, kuko ndamukunda cyane. Ariko mfite ikibazo cy'amatsiko, ubundi ukundana n'abantu bangahe? Ngo Jimmy uramukunda, ufite umugabo, ubundi wabuze amahitamo cyangwa? Icyo nagusaba, wikivanga mu by'umugore n'umugabo. Umugabo wanjye aba ari biza cyane, niyo mpamvu nkenera abandi. Ariko mfite amatsiko yo kumenya iyo nzirakarengane bahora baca inyuma uko babishatse. Uri kuvuga umugabo wanjye? Umva, mfite umugabo mwiza, witonde kamukwereka. Ndumva ufite amatsiko. Mfite umugabo mwiza pe, ntabwo uzambwire ngo uheho. Jesus, uwo ni umugabo wawe? Oya, ibyo byibagirwe. Abakobwa b'iyi minsi ndabazi, wabona uhise umukurashinga, sibyo? Ariko uransekeje. None se mada, bijya bibaho ko umuntu yakurashingira musaza we? Ariko uzangendaho kugeza ryari? Ubu rero wagiye ufata ifoto ya musaza wa Nina, uravuga ati reka nyishyire muri screen nze musazi. Cyaze ndagusetse. Niba numvishe neza, ngo Dave ni musaza wawe? Sha, wikigira nk'umuntu utabizi. Ahubwo ndi kwibaza, musaza wanjye mwahuriye hehe? Uyu ni umugabo wanjye w'isezerano, kandi famille yiwe yose ndayizi, n'abavandimwe be n'ababyeyi be. So rero ushaka kunyumvisha ngo wowe ni musaza wawe, ntabwo ndi kubyumva. Dave aba musaza wawe? Reka mbigufashemo, reka mpamagare musaza wanjye kugira ngo wemere yuko ari we. Kundeba. Allo? Hi brother. Umeze gute se Dave? Ni neza. Washyize ubwenge kugira ese ufashe icyemezo cyo kugaruka mu rugo? Oya, ntabwo ari ibyo, ahubwo ndagushaka mu rugo, wamfashije ukaza wihuse. Bigenze bite? Nzaguture se? Umva bro, ndagukeneye cyane, wowe mfashe uze, ibindi turabivugana ugeze aha ngaha, sibyo? Okay, sawa. Basi iminota ingahe? Nk'iminota 30 ndaba nkugezeho. Ok, sawa, merci. Umva rero nkubwire, ibyo wakora byose, niyo wazana abantu 1000, sinshobora kwemera yuko Dave ari musaza wawe. Ok, nta kibazo, reka dutegereze turebe ukuri. Tuvugishije ukuri, ibyo ni byo bintu nyakirije n'imyaka yose ishize tutabonana. Umva, njye mfite amatsiko, warashatse ntiwantumira. None se wabonetse? Ako bro. Urabizi, imyaka yose ishize utagera mu rugo. None utangiye kumbaza iby'umugore. Ariko se ubundi hagati aho ngaho kuba narashatse wabikuye he? Bro, erega ndabizi, ni nayo mpamvu naguhamagaye ahangaha. Yego, mfite umugore, ariko se reka twibaze, wari kubimenya nagukuye he? Niwe naje no mu bukwe bwanjye. None se reka nkubaze, Jackie niwe mugore wawe? Jackson Muzita, uretse gato, kuvuze Jackie kandi mbizi neza ko utaje mu birori byanjye, ibyo bintu wabikuye? Koko? Cyane. Jackie niwe mugore wawe? Niwe mugore wanjye. Mva rero nkubwire, nimba ari we mugore wawe. Dave, nawe uri hano? None se koko burya Jackie ni umugore wawe? Cyane. Ndabona muri kumwe. Sinshaka kwizera neza yuko ibyo uyu mukobwa yambwiye, iri shyano, nako ndamwita umukobwa mu biki, ambwira ngo muravukana bya nyabyo. Dave, uvukana n'uyu mukobwa? None se babe, wowe na mushiki wanjye muraziranye? Ariko ibaze kuri kwita baby umuntu wise mushiki wawe ishyano. Wait, uretse muri kunshanga, ese ubundi wowe n'umugore wanjye muziranye gute? None se njye ndibaza, umugore wawe afite abagabo? Ariko se madamu, niyo Dave yaba ari musaza wawe, ntabwo biguhereza uburenganzira bwo kumenyera. Ariko uyu ni musaza wanjye, mfite uburenganzira bwo kumubwira ibyo nshatse byose. Mu byubahiro mbagomba, mushiki wanjye na madamu wanjye, mwambara mugatuza, mugacisha make, mugaceceka, kuko kugeza magingo aya ngaha sinzi impamvu mwampamagaye, sinzi aho muziranye, byanyobeye. Umva Dave, mbere na mbere wigisha mushiki wawe ikinyabupfura, kuko duhura bwa mbere namuhaye ubuzima yabubuze. Umva wa mugore we, ndakwiye. Ntukajye umbwirira umugore gutyo. Uratinyutse urankubita kubera uriya mugore ntazi? Wawu, niyo mpamvu nkunda umugabo wanjye. Reka byari bigoranye kugira ngo unteranye nawe. N'undi munsi, uyu ni umugore nashatse waraturongeye, ntuzongere kumuvugisha muri ubwo buryo. Hano ni mu rugo rwanjye, kabiri gatatu mwasohotse. Usohora nde? Jack. I lay down and I play dead.